Kubona umurava n'ubundi uzi gukora, nabibonye ngewe nibwiriye. Senjo we usigaye uvugana n'ibiragi nese ntiyumva, ntavuga ahubwo. Mbabarira yayobye. Message yayobye. Made beats on the beats. Karenze umunwa karushya ihamagara, karenze phone karushya isobanura. Yayobye iyo message, yayobye, mbabarira. Nsanzwe ntari imiseke igoroye, ariko kukubwira uko sinabibasha. Mwandikiraga bahora bansaza nanabiyama bakanga kunyumva. Ubwo butumwa nabuhaga ntuza waneshaga umutwe ngutekereza, ndibeshya ndakanda buba buraje, mbura uko mbugarura yewe ye. By'ukuri nakwikundira nubwo wanciye amazi, nagukunze pe. Abakobwa rero kuki mujya mwirata? Urabona umusore nkanjye nari bogari? Kubona ninjye bogari hano muri ino karitsiye baranda ese sayo ibishyimbo, nanjye kubona ikintu nari ikihe? Tukaza mutubwiza ukuri, tukareka kwigira abantu badanje. Uyu musore nkanjye Edi kubona ari umusore mwiza. Abakobwa b'iyi minsi nitwa ndetse basi nahiriduza izina ryawe. Ubwa mbere yaranciye amazi n'umukobwa gute njyewe? Kubona umurava n'ubundi uzi gukora, nabibonye ngewe nibwiriye. Senjo we usigaye uvugana n'ibiragi nese ntiyumva, ntavuga ahubwo uri kuri wasanga wahereka ari kuvuga wanananiwe. Ntabwo yumva. Yego mwami, uyu nguyu kumbwira no gukoresha sinye nta bindi. None ibyo ngibyo biba ari ibiki? Ibyo noneho ntizabyita ngo ikira atwika sintwika, navugishaga umuntu angana ngo navugisha. Nibyo no umukobwa mwiza nkuriye ngo ntago avugana. Edi, ibyo numvishe nibyo ra? Bigize noneho wumvise. Icyuki nta nubwo wigeze ukibwira. Ntawe piratuzi urwo mpuye narwo, nako urwo mpuye narwo uyu munsi noneho. Kandi numvishe ngo uriya mudemu ni umudevu, ubundi bagira gutya. Ese wanjije muhuriye ibyo ko amakuru agenda yirukanka noneho umwe yakuye ayo makuru. Ngewe muriye nabo hariya hirya ndi kwiyibwira. Ariko ndashaka uri gutenga mu rwayo ibari ngayo mwaba muri kuvugana byari kugenda bite? Ngewe ko na data nkibwira umva mbebe. Bisobanura ngo iki? Bivuze ngo ngo madamu. Madamu zo ni umukundu, ni umugore cyangwa ni umukobwa nawe zarakwize. Igitsina gore si igitsina gore, igitsina kobwa ni igitsina gore. Ukoze ukuri inzu nawe tuzafata insina y'ingore tuyite igitsina gabo, insina y'ingore Wewe umeze nk'igicucuri n'ikimara. Iyi insina singabo wayite insina gore gute? Ntabwo nsigaye atekereza nawe umeze nkaho nanjye ibyo nari ndimo. Njye ntabwo urarwaye. Ntabwo ntekerezaga nkaho wari uri gutekereza nk'uri muri. Bakunze, mukunze kureba ino comedy. Iyi comedy yacu nimba yagushimishije, kanda subscribe aho hasi kandi dukomeze tugendane. Ndabasaba gukomeza twirinda coronavirus, tugerageze dukaraba intoki, tuguma mu rugo, twirinde coronavirus. Iki ni icyorezo cyoretse iyi si. Mumbabarire, tugerageze twirinde COVID 2019. Ndabibasabye, dukomeze tugume mu rugo kandi mukomeze murebe iyi comedy yacu. Ni mwe mbaraga zacu, kuko ukanda subscribe, kureba iyi video cyane ko bigenda bidutera imbaraga tugakina nyinshi nziza, kandi turabizeza ko turakomeza kubahereza byinshi byiza, duhereza qualité nziza. Kanda subscribe nimba ukunze kureba iyi comedy. Ni Ed Central Comedy. Wowe ujye ukomeza urebe Ed Central Comedy paka paka. Thanks, turabakunda.